Ubonye imirabyo inkuba ntiziraza hagiye gushya hashye bya nyabyo. Nyemerera twinjirane muri aya makuru ekipe y'igihugu ya Mozambique urabona bari mu ndege ikigali mu Rwanda imihanda ya Kigali giye kubabona berekeza mu karere ka Huye aho bagomba gucumbika bitegura ekipe y'igihugu y'urwana Amavubi yageze mu karere ka Gisagara ku munsi w'ejo. Barahageze urabona bakirwa n'abari beza urwanda rugwije abeza urabona bakiriwe neza cyane mu karere ka Gisagara. Ekipe ya Hotspur ubwo twinjiye muri Transfer News tugiye kwigarukaho nyuma yo gusana bumvikana na Ogera Joachim ibiganiro na RTL Vumunzinga nabyo bikaba biri mu nzira nziza ijisho bari hanze mu gihugu cya Uganda. Abo basore babiri uri kubona bari mu nzira zigana muri ekipe ya Rayon Sport from Uganda ni bande harimo umwataka akabamo nuca ku ruhande bose n'abakinnyi bakomeye ekipe ya Rayon Sport ibiganiro biri imbere bari mu nzira zibakura mu gihugu cya Uganda bagana I Rwanda bimeze bite ni bande nyemera byose tubigarukeho turi ishakiro Sports TV nitwa Ganza rutaneshwa turahana umunsi ku munsi nyita breaker nyita yo informa umunsi ku munsi tuba turi kumwe mu makuru abavugwa mu mikino nicyo twiyemeje nicyo nshinzwe gutuma umenye ibihari bivugwa nyemerera niba bwa mbere tubanye unkundire rwose nkundire twunga ubumwe twibera umwe tujye duhurira ngaha tuganira sport tuganira amakuru avuga mu mikino nkundira bikorohere gukanda uhanditse subscribe nta kindi babivuze babivuze ko wemeye kuzajya ubana natwe uba mu group menshi cyane WhatsApp group uba mu ma group menshi cyane kuri zimbuga nkoranyambaga YouTube channel nayo iyihari ukanze subscribe ubugiye muri uwo muryango nta kibera muri wo utamenya amakuru yose rero avugwa uzajya uyamenya nukanda kuri subscribe ugakanda kukazogera hirya gato bizajya bigufasha kuzajya umenya ibiriho ukiri ujya kwirirwa ujya gufata umwanya wa ujya gusacinga ujya kugira ibikingo rewa sport haravuga ikingo APRFC ngamavubi harimo iki no uzajya uyitumenya ibihari bivugwa ubone notification mu buryo bwihuse amakuru akigihagaragara kandi nicyo twiyemeje nukuzajya tukugezaho amakuru mu buryo bwihuse tutiwe duca hirya no hino tutiriwe dutinda ntidutinzamo nyemerera twinjirane muri ibi ngibi nta gutinda ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi nyuma yuko isesekaye mu karere ka Gisagara ku munsi w'ejo bakoze imyitozo ya mbere kuri stade mpuzamahanga ya Huye urabona bakirwa neza cyane mu karere ka Gisagara ahari hoteli bacumbitsemo aho baturuka berekeza kuri stade ya Huye gukora imyitozo nta rugendo rurerure rurimo intego ni zindi barashaka kumvisha Mozambique hari gahunda yo kumvisha Mozambique abakinnyi bose bari tayari Imana ishimwe Manuel Mangwende niwe ugomba kugera muri bagenzi be kuri uyu munsi arara ageze I Kigali ahite akomeza direct yerekeza mu karere ka Gisagara ku munsi w'ejo azakorana na bagenzi be imyitozo ya nyuma kuri stade mpuzamahanga ya Huye nuko ngo kubimeze ibya ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi Mozambique nayo urababona bahaguruka I Kigali imihanda ya Kigali barayogoga berekeze mu karere ka Gisagara noti ka Gisagara kahuye aho bagomba gucumbika nabo ku mugoroba baraza gukora imyitozo ndetse no ku munsi w'ejo ku munsi ubanziriza umukino nuko nko kubyifashe nyemerera tureke gutinda iby'Amavubi tuzabigarukaho umunsi w'ejo ndetse no ku munsi nyirizina wa match nyemerera twinjirane muri ekipe ya Rayon Sport bimeze bite muri Rayon Sport Rayon Sport irimo irategura CAF Confederation Cup kwinjira mu marushanwa nyafurika aho igomba kujyana intwaro zifatika bafite gahunda yo kurwana no kureba uburyo aho iheruka kugera mu matsinda n'ubundi intego yabo iyo ngiyo cyangwa se bakanaharenga score yarabwiti
nimwongere mukore iyo bwabaga mutanga ibyishimo agafranga kari mu nzira zo kurekurwa miliyoni 200 score uruganda rwa score ruteri inkunga equipe ya sport rwemeye kurekura ntago ziratangwa ariko ziri mu nzira kunego rero iyo kureba uburyo equipe ya sport umwaka utawe imikino guhera mu kwezi kwa munani yazaba ikomeye bamaze kuganiriza bamwe mu bakinnyi bari basanzwe bakomeye ugera Joakim ibye kuri 90% bisa n'ibyamaze kurangira asigaye gusa gutereka umukono ku masezerano ibyibanze byarumvikanyweho Hertier vu munzinga nawe harabagishidikanya bavuga bati tubonye pitch na bed ruvumbu ntiyabari ngombwa aho haravugwamo na safe ariko abandi nabo bakavuga bati ruvumbu n'umukinyi imaze kumenyera n'umukinyi wagaragaje urwego rwo hejuru mu mezi atandatu yarakinye muri equipe ya Rosport ndetse na mbere yaho n'umukinyi ukomeye umenyereye ufite experience n'umukinyi tutagomba kurekura ikiriho nuko ruvumbu nawe agomba kongera amasezerano muri equipe ya Rosport percentage yo hejuru nuko agomba kongera amasezerano muri equipe ya Rosport uti bimeze biti by'abashyashya aho ngaho barasanzwe basanzwe bahari abashyashya bimeze bite abashyashya bimeze bite ekipe ya Rayon Sport agafaranga nago kari kaza ariko bavuganye bari kuvugana inyuma ya marido n'abakinnyi babiri b'abanyaruganda n'abakinnyi babiri b'abanyaruganda umwe n'umwataka undi akaba umukinnyi ukina ca ku ruhande kurande rw'ibumoso inyuma ariko akaba hari gahunda yuko ashobora no kwegezwa imbere agakina ho mu winga ku ruhande rw'ibumoso uwa mbere ni Derek Ndahiro akinira ekipe ya Uganda Revenue Authority uyu Derek Ndahiro ubwo ekipe ya Rosport yakinaga na ekipe ya Uganda Revenue Authority mu ntangiriro za sezo duteye umugongo hari muri pre-season Yuderik Ndahiro yari muri ekipe ya Uganda Revenue Authority kimwe na Ogera Joakim uyu nguyu uri muri ekipe ya Rosport kuri ubu ngubu Derek Ndahiro afite umubyeyi umwe wo mu Nyarwanda bivuze ko ashobora no kuba afite indangamuntu Nyarwanda ariko akina ekipe ya Uganda Cranes ekipe y'igihugu ya Uganda uyu musore hari amakuru avuga ko ku myaka ye ikiri mike cyane 2023 ari umukinnyi uri mu nzira zimwerekeza muri ekipe ya Rayon Sport Derek Ndahiro ashobora kuza guhanga nira umwanya n'abakinnyi bakina baca ku ruhande rw'ibumoso cyangwa sakegezwa imbere agakina nk'umuwinga Derek Ndahiro uyu musore ibiganiro byibanze byarabaye igitegerejwe n'agafaranga katari kaboneka ntabwo turi butangire kumva imiriro iri done deals ariko mbere yuko ibintu biba done cyangwa se birangira biba byabanje kugira inzira bicamo ibya Derek Ndahiro muri equipe ya Rayon Sport nuko nguko bihagaze Derek Ndahiro from Yura FC transfer gossips zigana kukuba Dandius ekipe ya Rosport yahagurutse irashaka kugumana abayo bose uretse onana wagiye ariko abandi bose ugomba kuyigumamo ikanongeramo amaraso mashyamo mu Rwanda ariko ijisho bari hanze mu gihugu cya Uganda undi ninde ari umwataka uherutse gutandukana na ekipe ya Vipers mu gihugu cya Uganda n'umundi atandukana nayo kubwo bwumvikane buke n'umutoza w'iyi equipe ndetse yaramaze igihe adakoreshwa ku rwego ruzima uyu musore yitwa Ibrahim Oriti ibitangazamakuru bitandukanye byagiye bimushyira mu majwi ku kuvugana na equipe ya Rayon Sport ndetse si n'ubwa mbere yabimushatse Ibrahim Oriti umwataka wa Uganda Cranes equipe y'igihugu ya Uganda ukomeye akatari kera ushobora kuza kumwumva muri equipe ya Rayon Sport
igitegerejwe ni agafaranga. Sinjya mbeshya. Habategerejwe agafaranga kugira ngo ibintu bibe done, ibintu bishyirwe ku mugaragaro, ntabwo waba utari wishyura umuntu ngo uvuge ngo byarangiye. Kuko kumwishyura egare gushyira umukono ku masezerano. Ibrahim Oriti derikindahiro muri ekipe ya Rayon Sport. Aba babiri from Uganda. Yura FC from Vipers. Uyu Ibrahim Oriti we ni n'umukinnyi uri free agent. Ntibigoranye Vipers yamaze gutandukana nawe, biragoye, biroroshye cyane kumunegosia. Bakiyongera muri ekipe ya Rayon Sport. Aba ngaba babiri. Derek Ndahiro ushobora no gukina ari umunyarwanda kuko bishoboka ko afite indangamuntu nyarwanda, ndetse na Ibrahim Oriti umwataka ukakaye from Uganda. Ogera Joachim Dandil kuri 90%, hafi 95%, ndetse na RTR Vumunzinga nawe bitagoranye kumunegosia bijyanye nuko n'undi yarasanzwe ari umukinnyi umenyerewe muri ekipe ya Rayon Sport. Nta kindi bisaba ni ugushyira umukono ku masezerano. Bimeze bite ibya APR? Tumaze iminsi tukubwira bamwe mu bakinnyi bashobora kuyinjiramo. Yamaze kunegosia buri umwe wese yifuza. Iramubwira iti tuza, ufite icyokeje vuba cyane, ushobora kuza kubona ekipe ya PLFC itangaza abakinnyi isezereye. Uyu munsi turi ku munsi wo kuwa gatanu, weekend iravamo ku munsi wo kuwa mbere, imirira atangira kumanuka. Jaberman Ishimwe yabaye umwe mu bavugwa ko ashobora kuva muri ekipe ya PLFC. Si ukuvuga kwanza bisa nkaho bi confirmed kuri level hejuru, kuko nubwo ibintu biba bitari byaba official, ariko hari amakuru abadusumira dufite source yayo. Jaberman Ishimwe n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye bamugunga Eve, abakinnyi batandukanye utanatekerezaga bari basanzwe bari muri ekipe ya PLFC nk'abakomeye badatanga umusaruro muri iyi minsi, uraza kuba abantu basohoka muri iyi ekipe mu gihe cya vuba. Haninjira inkingi za mwambi, bikomerezwa biturutse hanze y'u Rwanda ndetse n'abo mu Rwanda bakakaye. Nyemerera twinjirane mu bindi biribuze kuba bivugwa mu masaha ari imbere. Turi Ishakiro Sports TV, nitwa Ganza Rutaneshwa, ariko nkundira ukande subscribe niba ari ubwa mbere tubanye. Nta kindi bisaba no gukoraho gusa, nta musanzu waduha urenze uwo nguwo cyangwa woroshye nk'uwo nguwo. Kwemera kubana natwe biduha imbaraga zo gukorera ibirenze bya minsi yose. Nyemera tu ebe hamwe iby'Amavubi mu masaha ari imbere, ibya Mozambique, ibya Transfer News tuba duhari kugira ngo byose ubimenye. Nyemera uze kuryoherwa n'uyu munsi, nubana natwe biraza kukubera byiza umunsi ku munsi, isaha ku yindi tuba duhari kugira ngo umenye ibihari ibivugwa. Komeza ugubwe neza, Imana iguhaze ibyo wifuza, ihaze ibyifuzo byawe.